Nabonye ariko rero kanzubwire. Twongere rimwe ariko. Twagera mu cyago. Twongere rimwe. Tugende dutuje. Twongere nyine tubanze tugire. Abishemo ijisho. Ujye nko gutya kubyumva ukabona nko gutya. Nyine na gutya. None aya. Ah, na gutya. Oho, gutya. Twikarume noneho tugenda. Bimeze bite tuze tugiye kwasura Ivana na gato. Umugore. Rahise. Afite umugore. Ngo ni igisupusupu ni igisukari majyane. Majyane. Rahira. Gusa. Aya mfasha ariko tukabyine tuze. Areba hano. Nyine mfasha tukabyine tubanze twitegure. Ni igisupusupu ni igisukari majyane. Abonye. Abonye. Ndebera we. Yo nabonye. Ariko rero kanzubwire. Twongere rimwe ariko. Twagera mu cyago. Twongere rimwe. Tugende dutuje. Twongere nyine tubanze tugire. Abishemo ijisho. Ujye nko gutya kubyumva ukabona nko gutya. Nyine na gutya. None aya. Ah, na gutya. Oho, gutya. Twikarume noneho tugenda. Ariko urabanza kumuvugisha. Nyine ngewe n'ingezi. Ntamubonye ariyo. Ariyo icyo nzi cyo. Igitebe tagiye kujya. Ase mafene nuko ajya ugira ubwoba. Mafene gira ubwoba bw'iki se? Wigira ubwoba ariko. Akareka none se tuje kureba sura y'Imana zari ikibazo. Mwege mwiriwe. Ego mwiriwe. Mwiriwe. Ariko mbona muza mwikanga. Mwiriweho. Yego yego. Mwiriweho. Muraho murakomeye. Yego. Bimeze bite? Ni sawa dore turi mu kazi ni mwicare. Katube twicaye bawicaye hano. Kambaye nshaka bogi. Nta kibazo nagura umugongo hano. Mumeze mute? Turaho ntari. Madam. Umugabo uri koza se? Dore ndi mu kazi. Ndi mu byombo. Yego. Hajya Sulaiman umugabo wawe ari hehe? Umugabo wanjye ari mu nzu. Ari mu nzu. Umugabo wanjye ari mu nzu nta ribi. None se nta kuntu agufasha kukozana? Oya nta ribi ndabishoboye wowe ba wicaye uri. Oya nta kibazo burya njyewe ndabishoboraga. Ese nta wakwirorera ugasubira kwicara? None se ko wicaye hasi bigenze gute we? Ngiye koza. Namubwiye se ngo narorere, irorere. Tumufashe. Reka tumufashe. Oya mugabo warabakanga. Oya nimubyihorere, nimubyihorere. Nimubyihorere. Reka tumufashe ariko. Oya nimubyihorere nta ribi. Ako kazane n'amazi. Zara ndibazi ndiko na yanduye. Ndiko nagiye muri bikoma. Ese ko mwansuye koko mubyihoreye nkabikora ariko bate mubwiye burya. Reka tugufashe nta kibazo. Kucyumva kandi ko turi gushaka Sulaiman twa turamubuze ibyo byakuba kugira ute. Reba ibi bintu byose ubu ibi byombo wabyoza tukarangiza. Mwese ubu iyo mwirorera ntinarinde kugira nawe burya akazi akazi ariko uzi ko njye nogeje no muri hoteli. Oya njye mfite diplome y'umukozi. Bagira gutya we muri hoteli ni gutya twozaga. Wowe wamena amasahani ahubwo y'abandi. Ese ko muri abashyitsi iyo mubireka ntinarinde bubikore. Ubu twebwe tuba tuzi akazi kose. Njyewe ubundi se amazi yo kugurisha uhita uyamaramo. Amazi yose ko ndi. Oya nta ribi nabwo narindi bubikore. Amazi nta kibazo. Amazi si ari ikibazo. Amazi nta kibazo. Ntabwo urebye muri kuntuburira. Oya ariko turi kugufasha ntugire ikibazo. Kuzana amazi kuzana amazi. Mwigera nawe wanjye. Ariko mutagenda musigana kandi muri abashyitsi. Rero ariko si iki ngiki kimbo kiragusiga amazi. Mabuja. Ari mubutse ariko nawe uri fake ko. Uze arega ipidiga no muno cyari citse. Sinanababwiye ngo ni mubyihorere ndi bubikore. Bihanagurire. Ariko rero nubundi dukomeze. Ndabona cyangwa Ako nani nacitse rwose nacitse. Niba gushyize amazi. Ese ubundi None se nawe nababujije koko ngo nimubyihorere. Mabuja, hari igihe umuntu akudutse. Ariko umuntu atwagwa kubyumva no gutwagwa ne akaba aribagiwe. Murampemukiye rwose. Koko. Ariko ntacyo iki cyana ariko cyabaye nta kinyabupfura kigira. Niko bimeze. Ikinyabupfura cyaragimbura rwose. Reka kuri dusinde. Narindi bubahe karibu. Ariko ikinyabupfura cya nta kigenda gusa. Abaye no kubaha. Se wundi wowe uko yewe. None se madamu wazanye abakozi hano ntabizi. Wa mugabo kandi. Ese ni mwembe. Uraho ndimba. None se kandi muri mu biki ko mbona turi kumufasha koza. Ubundi twe tugeze hano usanga ari koza amasahani. Kandi mufashe kandi ntabwo mukora ko nawe ni na byinshi areka. Nibyo byari bibazanye. None se hari ikindi se none se nababwiye ko nabuze abakozi. Ariko nyine mu gihe tugutegerereje se twari kubigenza gute? Mu gihe muntegerereje nyine Suleiman abagabo bubu mwabaye hari icyo tumva baba hari icyo tumva wowe twaje tuje kugusura. Tugeze usanga ngo bafite ibintu byinshi. Ibi bizane ni wowe. Rwose gusanga bakogeza isanya ndimbura. Ikibazo. None se ko abanyu bahora bataka ngo ntacyo mubafasha. Wanjye niwe mugiriye muhera. Abagabo bubu ngubu kandi nge ubu mpindutse. Nje mwese namashiramo imigeri. Ndavuze ngo mbare kabiri mwakiri. Ariko se Suleiman kuko mbare kabiri mwamviriye mu rugo. Niko se wa mugore mbwira ubona narabuze amafaranga yo kugura umukozi ujya gufasha. Ubwo se ko ndi kubona uri kuza uri kumbwira nabi si wowe baje gushaka. Mbese kunshaka no kugukorakoraho birahura bite? Ubwo njyewe baje bakwitwaza wabanterereje kuko nta kuntu nakwemera ko kunkoraho ni wowe wabanterereje. Nuko nawe bakagukoraho uti nta kibazo. Si wowe se wabiteye, ni wowe wabiteye waje urabanterereza. Ibyo uri kubona urumva bifite ukuri wowe uri mukuri. Ahubwo ni wowe utari mukuri. Mva nkubwire rero atansiyo akamenyero gakeya. Nese wa mugabo wewe ko waza urambwira neza uti madamu ntabwo nabigenje neza ibi ni ibyo kuvugira ku karubanda. Reba abo bose bari kumva ibi ni ibyo kurirwa wavuze ku karubanda. Nese wowe kuba bagukoraho ku karubanda. Nese wowe se wari wabiteye. Mva nkubwire rero ntukajye unkinisha. Acyo tugende nyine uje kubimbwirira mu nzu ariko ntuneza abantu. N'ubutaha ntuzongere. Oya ariko ni wowe wari wabiteye iyo utabiteye ntabwo byari. Wanjye wumve ko byambabaje ntabwo najya nsohoka nge umugabo arasohoka imbwa zikinjira umugabo arasohoka injangwe zikinjira yasohoka imbeba zikinjira. Byakubabaza bite se ari wowe wari wabateye iyo abatari wowe kiba bataje bakwitwaza. Amafuti ceceka amafuti y'abagore dore ko atajya ashira. Reka nawe wowe wabiteye. Byamba.